mwemutura nta kibazo mbe mvuga kugira ngo ndirimbe mwarangije kadushimiye gusubira ministries ya tugira icyiza rikadutumira mu byukuri tuterengeje habari abaririmbyi benshi cyangwa ama minister menshi ariko iyo bicaye bakavuga ngo bagutumire wewe aba ari ikintu gikomeye icyo cyizere ni ikintu gikomeye cyane rero turabashimiye nk'umuryango wa House of Worship turabashimiye Imana ibahe umugisha noneho cyane cyane nejejwe no kuba mu giterane cy'aba mama mubona ko bacu bagiye gucuranga yavuze ngo uyu munsi arambere umucuranzi ariko nabyo ni byiza nukuri aba mama ni abantu bakomeye cyane wabyemera utabyemera aba mama ni abantu bakomeye aba mama yes ndakunda kubivuga cyane hari mukomeze muture nta kibazo ndavuga nti umuntu ushobora kwihanganira igise cy'umwana namukuri muto nukuri kandi ndabizi neza ko abagabo wenda simbizi akuzamo nako bitapfa kubashobokera hari inkuru umwe numvishe kuri radiyo mugwe muture ndashaka kuririmba mwarangije numvishe inkuru imwe kuri radiyo baravuga ngo abagabo b'ahantu hamwe mu gihugu kimwe ngo baravuze ngo bagure ngo baza bakabuza tubakore muzamwishungereza mwebwe mwamara gutwita ngo irekwe mukabona ntimurya ati muzamukabya none mwanze umunsi wo kubyara ngo ubigise muzamukabya uba wari bwigise buruta ubw'ibindi bintu ubwo kubera iki none ngo baravuga ati noneho kugira ngo twumve nk'ubukeya nimudutere ibise abagabo basaba ko baba nabo ngo bumve ububare bw'ibise bukeya ngo barabatera ariko nyine byakurikiyeho biteye agahinda mu by'ukuri rero mu yandi magambo abagore muri abantu bakomeye cyane kandi bishoboka muzamura mutegura bino bintu kuko ni ibintu byiza mwihanganira ibintu byinshi umugore ni umuntu wenyine ushobora gukora imirimo myinshi icyarimwe ashobora konsa ari gutegura icyayi cy'umugabo ari gupasiriza umugabo bose akabikora rimwe ariko sinzi ko abagabo babishobora rero abagore twikomera amashyi cyane turi abantu bakomeye cyane haleluya rero turabashimiye imana ibahe umugisha ndizera ko mwarangije nitwa Chance nitwa Ben tugize umuryango wa House of Worship niko twiyemeje akantu gato namwunganiraho turashimira gisubizo umunsi twaririmbye mbere bwa mbere nka House of Worship ni muri konseri ya gisubizo nibo baduhaye nibo badushize hanze nibo ba muri make muri ababyeyi nimwe mwatubyaye ntabwo tuzabyibagirwa indirimbo ngiye kuririmba hari umuntu wambaje ngo se ijambo ubwiru ni iki kuko hari igihe abantu benshi bataba bumva ijambo bigatuma indirimbo yose utabasha kuyumva kubera ko utumvishe ijambo rimwe rero ubwiru ngiye kuvuga hano ni igihe Imana yemeye kuba umuntu nicyo gusa wumva ko ubwiru nimvuga ngo ubwiru wumva ko hari igihe Imana yemeye kuba umuntu haleluya muzamara amaboko duhe Imana icyubahiro icyo ni ikintu gikomeye cyane kuba Imana yaremeye kuba umuntu nicyo kintu gikomeye niho kwizera kwacu gushingiye Ariko umunsi ubwiru bwahishuye
umunsi muganura uzana ibyishimo mu bantu ariko umunsi ubwira ubwahishuwe n'ukuri byose urabiruta umunsi wi Umunsi w'Imana Imana abera turawutegereje ariko umunsi ubwira ubwahishuwe n'ukuri byose urabiruta umunsi ubwira ubwahishwe benshi Imana ubwayo yambaye ishusho y'umuntu yaje ari ikimenyetso kigirwa impaka yaje ngo abisibakire umucyo wabonekeye bose ku munsi w'umuzuro w'urukundo kutusira muri amagambo Gorigota Imana ubaha umugisha wabambiye umukiza shima Yesu zutari cyukora kuri wawe yari kivume kuri njye n'umucunguzi
wimura batwara akimukabane niwe wimura akimukabane akimukabane mugiheche nana oh kimuna umuntu wese ukwiyambaza akubone mana nta na kimwe kikunanira Jehova mwami we nta na kimwe wibuka mana abantu batarabona urubyaro mana we ndakwingize mana yaje we ayi nta na kimwe